Uriya mugabo arabizi imirongorere ye, ntabwo arongora nabi. Uwo ayikojejemo wese ahita yiyangura, iyo adasaza ariyangura. Wa mukobwa nawe akakubeshya ngo bagiye koza ku itako, niba akakubeshya arakoza ku itako gute? Ntibakakubeshye, mujye mumenya ubwenge ngo arapfa. Nibaza umuhungu ntakakubeshye ngo numwima arapfa, mwime urebe nimba ari bupfe. Apfuye roro. Nambaye ikariso y'umweru wa muswera we. N'akawayiti. N'ubundi ntugakuramo ukajugunya ku ruhande. Agakuramo se agiye? Agiye kugira ngo yaba abakirisitu we. Niko wanjajwa we, niko wakenazi we. Umva we, nimujya mujya kuraya no gushinga no gutubarika, mujye mujya kure ahandi mushingira. Nyine wigeze usohoka mu nzu utambaye ikariso? Buri munsi cyane rwose, naragiye ziriya boro zirabangama mama. Chéri wanjye nagiye kumusura, nzi ko mukunda, niyo tutaba turi abachéri, ntitaye ngo afite undi muntu. Tayari. Ntabwo hagorana? Ntabwo nagorana. Ubuse wayikuramo iri kariso, wayikuramo? Nayikuramo niyo yaba ari iwabo bwite kwa mama na papa. Nabikora. Iki kiba cyakuzanye? Ni cyo kindi. Mu myaka 5 wigize ikintu cy'ikigabo neza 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 neza. Oya, ntabwo nigize ikintu cy'ikigabo. Ndiwe ahubwo inshingano zangize umugabo. Aka ni amugabo akorera. Inshingano zangize umugabo. Erega Irene, kuba umugabo ntabwo ari ukujya hejuru y'umuntu ngo umubyinagireho, umwicuguseho, nurangiza ngo nujya kunyara ngo ukuremo ngo utungereze ngo. Nongera ndire. Ndamutse koko mbonye neza ko utagishaka kwambara ikariso, haribo naza guhamagara ngo ngukuremo iyo utambaye. Yavuga ngo abahungu ngiye kubakuramo amakariso. Nyine yajya yiteguye. Eh? Yajya yiteguye uhita. Ngo muhuriye muri ghetto si vuba vuba. Ntako kagwa. Urayuta ngo ntago mbizi, ariko ngo barayuta bikoze muhita mutandukana. Yumvira ndagaswera. Iyo umuntu mukundana mukaryamana mutarakora ubukwe, mbona wamusambanye? Ntabwo muba mwasambanye. Muba mukoze? Mwakoze urukundo. Umva babana iki bintu ahantu basigaye babijyana, dukora urukundo turasambana wowe. Bayita nzoga jo, bayita ikibanko, ariko iryoha kubi. Iyo nzoga rwose nayo irahari ireze, nta n'ikindi kintu kiri aho nk'iyi nzoga bayice ni inzoga, ni inzoga ejo. Mu karere ka Kayonza ngo wadutse inzoga bataziriye nzoga ejo, bitewe n'uko uwayinyoye ata ubwenge, hakaba n'igihe yibagiwe koga akararana uburimiro. Irene, ntuzabe indaya. Irene, ntuzabe umujura. Irene, ntuzahemuke. Irene, ntuzarongore under age. Irene, ntuzarongore umugore w'inshuti yawe. Irene, ntuzifuze. Irene, ibyiza byose Imana izabiguhe. Irene, ntuzarwara imitezi. Irene, ntuzarware mburugu. Irene, ntuzarware sida. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ubundi aho kugira ngurire igitenge cyiza, aho kugira ngurire ipantaro nziza, wandongora neza mwana, wajya uyima neza fresh nk'uko bikwiriye. Uheruka gutanga ikaze ryari? Nigeze gusigara mu rugo. Ubwo ni wagusambanyije? Same narisambanyije. Reka mubwire agahinda baduteje, ntibazongeye kwaka amafaranga. N'ubundi umugabo umugaburira neza akaguca inyuma. Umugabo umugaburira neza akaguca inyuma. None se ni yakwaka amafaranga abaswera. Kandi hari ibintu bitatu niba utabishoboye nk'umugabo, shaka utundi turimo tw'amaboko. Ni ibihe rero? Wibidushinja. Ikintu cya mbere twaje kwa puraka umugani wa Nzovu. Nk'umuntu Igikorwa. w'umugabo. Kiriya gikorwa mwese muzi ngo mva ngo ni imbaraga, ngo amasaha 5, amasaha 5 uri guhinga zabo. Uri gucukura zahabu. Abagore n'abakora isaha. Abandi ngumva ngo ugomba kuba ungana kuri ungana ibiki. Umugabo mu bushobozi bwe urabibona ko agukunda. Ariko kuko umugabo ugukunda ababazwa nuko utari kumwaka ubufasha, aranibwiriza ntabwo undi umwaka ubufasha, arabyibwira. Ariko hari n'abagabo b'ibimara kumva bakoresha amafaranga gusa, bati ngiye mfite ifaranga, ngo ifaranga ryanjye ririvugira, baza uzasubira iwanyu n'amaguru. Nk'uko ubona umuntu atagombye kurara ibiryo, niko umugabo atagombye kurara aseka. Oya. Umugabo n'umugore bagomba kuryama bambaye uko bavutse. Bagahuza imibiri, erega imibiri yabo. Kandi abagore benshi bazi ko ari ugushyanuka, bazi ko ari ukwigira indayi, bazi ko umugabo ashobora no kuvuga ati ubu iyi ndayi nashatse ivuye. Kuki uraye wambaye ubusa? Ariko ku mugabo ni abana beza, ntabwo ibyo bintu bajya babitinda, apfa kuba umunezero we wuzuye. Ahubwo niwe mugore w'ubwenge, niwe mugore utabaho. Tuba twenda abagore bajugunye. Turiya batubyukiramo, abagore batubyukiramo, ntabwo barara batwambaye. Umugabo aje saa sita kuri ranci ashaka segisi, gukira ari wo mubiri we, Bibiliya yise umubiri. Kuri ranci kwa kundi baza kurya ibiryo bya saa sita. Ntabwo yita ngo nyirabukwe arahari, sebukwe arahari. Twebwe abakirisitu tubyita kuramya Imana. Abantu bazi ko kuramya Imana ari louange yindi yo mu rusengero. No, kiriya gikorwa aricyo cyo kuramya Imana mu muryango cya mbere. Oya. Nubwo waba uri first lady ukava mu rugo wimye umugabo ukajya kubwiriza, ukajya mu biganiro mbwirwaruhame by'abaturage, nta kintu uba ubigisha mu rugo rwawe wimye umugabo. Umugore wese agiye n'umushumba ntiwamushobora uwo mugabo koko se n'imbere y'Imana ishobora byose. Bambaye basanye n'abashumba areba kugari karuko bambe ku kigega mpuzamahanga turatana ndamuhunga njya muri Kongo. Oh my God. Uyu ni umwe mu bagabo bo mu murenge wa Rubavu w'akarere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba ushinja abashumba kubatwarira abagore babashukije inzoga n'amata, bakabatwarira abagore, abagabo bagasigara amaramasa. Mama burege abashumba Savena abagore babatumazeho. Kandi ku Mana kwima umugabo ni icyaha cyakubuza nijoro. Kwa kutanyurwa kw'abagore ni uko batujyana. Bakaba barakujyanye. Bakaba baranjyanye kubera kutanyurwa. Nose umwe nyine yaguhaza gute? Njye niba nararyamanye n'abagabo 10 ndi umukobwa, ninshaka umugabo umwe azamaza? Ntabwo bishoboka. N'ubundi nzajya ngenda nsambane ku ruhande. Urumva, indyo imwe hari abantu idahaza, akavuga ati: "Ndarya umuceri, ndya inyama, ndye kawunga, ngerekeho imyumbati." Nuko biba bimeze. Ingegera yavuye mu rugo bwa mbere yari igiye hehe? Ngukira. Iti iwabo ngo igiye kwibana. Ninde wazanye ibi bintu ubundi byo kujya kwibana? Kujya kwibana, twavaga mu rugo tugiye kwirongorera. None ingegera igira ikiva mu rugo ngo ugiye ngo ni ukuba umugabo. Ubu se twabaye iki? Nyine imbwa bizanye, noneho bihita biba umuco ngo umusore ngo ugize ngo imyaka 20 ngo akiri mu rugo ngo abe ari imbwa. Bro, niba ukiri mu rugo komeza wibere imbwa. Hano hanze noneho urabura igitera. Ariko abafana be bakaguha ikintu kimwe: Sindarongora. Nicyo bakugaye. Kandi nta nubwo ari ikosa, nshatse ntanabireka. Kikuba kimwe nuko ushobora gusanga ndwaye, noneho bakaba bari kumuhotera. Iki? Yego. Ikibazo kiragira giti: Yego. Niba umusore angiye hejuru, Yego. hejuru iminota irenze 2, 3, yarangiza ngo nanjye nimujye hejuru, namugera hejuru nkabona umusore ntabwo yinyeganyeza, nkabona umusore nta kintu ari gukora, ngo ubwo ndi hejuru nanjye ndabyikorera, ngo ni nyonga nyongoka, ngo sinzi rayidoni dayi, ngo sinzi ibiki biki, boro ngo ni ngwike. Ntabwo abakobwa bashaka ko babajya hejuru. Umukobwa yari afite ikibazo, ariko se mujye hejuru amukoreho iki mu minota 5? Nukoze n'iminota 30 wenda ngo umukobwa ajye hejuru. Si wamwe ngo ureba porunogarafi nyinshi? Ariko niba utaransohokana, ukaba utarangurira akantu keza, ukaba utaranshopingira, ukaba utarankorera sitoke, kwirirwa umbwira ngo ngusure, ngusure, ngusure nk'aho uri mu bitaro. He ntakwize gutereta neza. Ngukira. Nsora, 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 wagira ngo uri kuri serumu sikigari we. Mana, ndakwereka abagore bacu, ndabakweretse rwose. Mana, urabona ejo ingo zimwe na zimwe zari zigiye gusenyuka, harimo urwaye akamwana n'umugore we Dusabe, harimo urwanjye Esita nanjye, bitewe ko batugezeho bitinze, n'uwa Nyamabondo. Ariko Nyamabondo we urwe ntabwo rwasenye, kuko we bamaze gutandukana, we ahita ajya mu rugo arataha. Abacu aho kugira ngo bajye mu ngo zabo batahe, bahita bajya mu gakungu k'undi mugore. Mana, sinzi, wagira ngo nimba hari ibintu yari yabahaye, baje bageze mu ngo rwose umuriro uraka. Yewe, icyo nanze, Dusaba ntazibeshye kongera kumubona nari gukururana na Esita n'uriya mugore, ngo niba ari ucimye uriya basigaye bakurura. Nibo bagiye. Gucisha imyeyo. Yewe. Ese uriya mugore kandi atibwira nk'uri? Barumva umugabo tuzabana, tuzajya kubana ari uko tuzajya kubana ntaramuhereza ibintu byanjye. Nzabimuha. Ugaragara umunsi. nk'umuntu ubitanga buri munsi se? Oya. Ntabwo mbitanga. Si urabona binsa koko? Yego, nshobora kuba mbitanga, ariko apana buri munsi. Ahazaza njya mbona amashushanya, nkabona no mu gusaza umva njye nzabona oshe. Ariko umuntu ashobora kuvuga ati: "Banza atari wowe ari ako gacupa." Abatuye aka gace baravuga ko atari urwagwa, ahubwo ari inzoga itemewe yahawe izina rya magwingi. Bemeza ko ikomeje kwangiza abatari bake bayisinda, bakabaho nk'abazapfa ejo. Amagwingi iyo ngiyo batubwiramo hano, bayizana batubwira ko ari urwagwa. Abantu bayinywa rwose haba harimo n'abantu usanga bose nta bwenge bifitiye, bose ugasanga barazezengeye. Birabareba njye, ibitande bandeba ku ruhande, kuko njye ndya yanjye ntawe yasubiza. Uri kuryama ntabwo byakagukoraho shawa, wumva ewana isi yose ari iyawe. Yigo. Rekuza amabinga umenga n'inkono y'abatwa. Kwa kundi nyine agukubita nawe akikubitaho, kubita gutya nawe akakwikubitaho. Akagenda akoraho nyine. Ewana wumva ibyo bintu ari okay. Uba wumva nawe yayashyiramo yose akajyamo. Aho kugira ngo ngiye nshake umuhungu w'umwana ambere umugabo, nashaka papa we. Ngewe rwose niba uzi yuko nkuruta, ngewe mfite imyaka 23, niba uzi ko nkuruta, reka kunyaka nimero yanjye ngo ushyire muri telefoni yawe, yishyire muri telefone ya papa wawe. Aha.